Ndabaramukije, mwaramukanye Imana. Uyu munsi amakuru yacu turahera mu karere ka Muhanga, umurenge wa Nyarusange. Turagaruka kuri ya nkuru y'aba mukecuru wishwe ashinjwa uburozi. Ubu noneho iyi nkuru tugiye kuyigarukaho duhereye ku irimbi. Ubwo yajyaga ku irimbi, uyu ni umuhungu we urimo urasobanura aho yaba yariciwe, dore ko ari inkuru yashenguye imitima y'abantu benshi cyane, ari inkuru iteye agahinda. Dore ubwe arivugira ukuntu bamuteze ari abantu babiri, ari mu murima arimo arahinga, ariko nyuma y'ibyo ngibyo niko kuza kuba yakuriye inzego z'ubutabera zishinzwe ubugenzacyaha zakurikiranye abamushinjaga cyangwa se abo bakekwagaho, bakaba bazamufata bitewe n'impamvu y'uko dore ko uwari warakoze impanuka yahoraga avuga ngo: "Nimara kubona amafaranga yanjye y'impanuka nzahita mutangira miliyoni nawe bamwice." Ariko uko iminsi yakomeje kugenda ishira, niko umukecuru yaje guhura n'ibizazane. Uyu ni umuhungu we Hakizimana Jean Damascene, arimo arasobanura ukuntu nyina yaba yaratezwe cyangwa se akaba yarishwe asanzwe mu murima arimo arahinga. Iyi nkuru ni inkuru twagarutseho ubushize, ubwo ubugenzacyaha bwavugaga yuko bukiri gukurikirana abantu baba barishe uyu mukecuru. Nyuma baje gukomeza bagafata n'abandi. Dore umukecuru ku irimbi, yari amarira menshi cyane, yari agahinda, inkuru ibabaje, dore ko uyu mukecuru bivuga yuko nta n'uruhinja yigeze yica habe na gatoya. Uyu ni umugabo we arimo arasaba ubutabera, arimo aravuga ngo ntibakurikiranwe, dore yuko umukecuru wanjye yapfuye ahohotewe kuko nta n'inyoni yigeze yica. Umugabo we yakomeje asaba, yagize icyo asaba Leta y'u Rwanda. Yavuze yuko bakwiriye gukora iperereza, dore ko umukecuru we Mukakayumba Beatrice nubwo yapfuye, yapfuye azize akarengane, azize amagambo y'abantu, dore ko nta n'inyoni yigeze yica cyangwa se ngo agire uwo ahohotera kuri uyu musozi wa Muhanga, umurenge wa Nyarusange, habe na gatoya. Ku murongo wa telefone bavuganye n'umuyobozi, nawe yagize icyo abivugaho. Yavuze yuko bikirimo birakurikiranwa, ariko uwari wigizemo uruhare wese akwiriye guhanwa. Njye muri kwana kuri mikorofone dufite Imana Gilbert.